isendebaze mu bundi ugaragara nk'umuntu uriho bishoboka kwanza rero cyane n'ibikunda ntabwo ushaka cyane ndakora n'ibikunda n'abagabo bose baniretse baragenda nta n'umwe tubona kabiri ukibivuga ugaragara nk'umuntu uriho ari uburyo bw'umwe ko mu mwuka mbonye warapfuye umwuka ugaragara nk'uko ubonye ari agakecuru kayogosenge kakoroze kagutabitsana agakecuru kajyana umwenda wawe w'imbere rero nagira ngo ubwire ngo ukeneye kuzuka mu buryo bw'umwuka wari warapfuye ngiye kukuzuka nkoresheje icyanditswe kiri mu bami ibice biri umurongo wa 32 ubwo Elisa yasanze umwana yapfuye akamwubarara hejuru umwana akazuka nawe ngiye kugukorera deliverance ugiye kuzuka mu buryo bw'umwuka utawumvishije inkuru za Elisa Bibiliya iravuga ngo yamwubarayeho umunwa ku munwa amazuru ku mazuru amano ku mano kugira ngo amano ku mano hari igitangaza kigiye kugaragara kugira ngo amina ngiye gukora ikintu kidashyira amaguru yawe yewe Bishop Gafaranga ngiye kugukora deliverance mu buryo budasanzwe ugiye kuzuka mu buryo budasanzwe hari ikintu Imana igiye kugukora mu buryo budasanzwe kugira ngo budasanzwe ijambo niba ryumvishije Bibiliya ivuga ngo umunwa ku munwa amaso ku maso umubiri ku mubiri bivuga ngo nawe ugiye gukuramo hanyuma pasta murabose uretse namwumvishije ijambo umunwa ku munwa amaso ku maso amano ku mano inda kunda yego kugira ngo amene byose nyine birahura umubiri wanjye niwo ugiye kuruzuke uzuke pasta nese wanjye wari warapfuye warapfuye mu buryo bw'umwuka warapfuye mu buryo bw'umwuka hanyuma ushaka kutuzura dute nyine ngiye kukubararaho umunwa ku munwa inda kunda amazuru ku mazuru no kuno pasta haya niba ari ukunyubararaho byo oya tubireke ntacyo ngaho byanga uzagenda upfe nabi oya genda uzapfe nabi kunyubararaho oya nuko deliverance ikorwa bisaba ngo dufate ibyanditswe tubikure mu bitabo tubishyire mu bikorwa nawe ukeneye kuzuka n'ubarayeho hanyuma duhuze imibiri ku mubiri nyine oya tuzaba twihuza kuri iyi gitabo ntabwo ngena Yesu mwami ni muri ya mbere ndashaka kubaha n'indi ndashaka kubaha n'indi mwumve ibyo dusigaye twiberamo Yesu adufashe cyane ntabwo byoroshye bya none rwose ijambo ry'uyu munsi riravuga ngo nizere nde ni igice cya kabiri uyu munsi turavuga ku abahanuzi b'ibinyoma abahanuzi n'abigisha b'ibinyoma nizere nde reka twumve indi hano ukurikire buri wese ashyira amafaranga every person bring money here bring money here nizere nde uw'amafaranga se hano w'imyenda ajyane hariya those who are ubwami bw'Imana si ubw'amagambo the kingdom of God is not about words ubwami ukurikira buri wese ashyira amafaranga every person bring money here bring money here uw'amafaranga se hano w'imyenda ajyane hariya those who are ubwami bw'Imana si ubw'amagambo the kingdom of God is not about words ubwami birababaje cyane
Yesu dufashe cyane. Yesu shingwe bene data. Uyu byose dore dushima. Nubwo ibihe biba bitoroshye, tuba turimo bitoroshye, ariko mu bibaho byose dore dushima. Ndabasuhuje nanone mu izina rya Yesu Kristo. Ni Kamara Jean Rodier muri cya kiganiro cyo mu gatondo twashyize muri kuno kwezi kwa kane. Ikiganiro twise 20 minute live word of God with Jado. Nuko duhora tubisubiramo nanone gose reka tubisubire tuvuge ngo ni ikiganiro numaya twateguye kugira ngo tubane n'Imana mu kwezi kwa kane. Ukwezi kwa kane kubera iki? Kuko ari ukwezi kumwihariko. N'umwihariko kubera iki? Ni ukwezi kwanjye kw'amavuko, ni ukwezi navutsemo. Hanyuma ikindi cya kabiri ni ukwezi kwagiye kwandika amateka. Mvuga amateka duhuriyeho nk'umuryango nyarwanda mu kwezi kwa kane 1994. Hama none ni ukwezi noneho mubona tu isi yose noneho uyu mwaka 2020 ukwezi isi yose duhuriye muri ikibazo cya coronavirus cyatushyize hasi. Hanyuma ubuzima bwinshi bugahagarara, economy nyine ubukungu, imirimo, ingendo, ibintu bitandukanye bigahagarara. Ni ukwezi kumwihariko rero. Ubwo rero ni umwanya w'umwihariko twaze reka tuganire ijambo ry'Imana. Yesu abaho umugisha abo dukomeje kubana, abadukurikira bakabasha kuboneka live kuri urubuga rwa Facebook, hamwe n'abandi babasha kujya babona kanya nyuma bakabijyaho bakabireba, tuyibona tukabona n'ibitekerezo byayo mukabidushyitsaho tukayibona, ndetse n'abadukomeza kudutera imbaraga. Imana ibaho umugisha cyane mwese. Nawe kurikirana namwe kuri urubuga rwacu rwa YouTube rwa Kamara Gospel Ministries, na mwese Uwiteka abaho umugisha. Ndatinze rero uyu munsi ijambo tugiye kuganira ni ijambo rirababaje, ni iry'ibihe bibabaje. Ni iby'ibihe bibabaje. Ntabwo ndi kuvuga ibihe bya coronavirus, nabirenze. Ntabwo ndi kuvuga ibihe bya genocide cyo twibuka byatugoye, byatubereye ikibazo, byatubereye umwijima ukomeye. Ibyo nabyo ndenze intambwe, ngiye mu bihe bibabaje by'ijambo rivuga ngo nizere nde. Ariko ku gice cya kabiri tukaba tugiye kuvuga ngo abantu ku bahanuzi b'ibinyoma. Dutangiriye ku biganiro bibiri mbakiniyeho bashyiriyeho by'umuhungu ukunda gukina udusketch dutandukanye, avuga yita Bishop Gafaranga. Biriya biganiro ubonamo ko ni ishusho uriya muhungu abatanga yerekeye ababishop badafite umuhamagaro w'iby'Imana, ahubwo bafite umuhamagaro wo gukurikira agafaranga, wo gukurikira indamu n'izindi nyungu zabo bwite. Uriya muhungu ajya bikina gutyo. Nizere ko Imana izamufasha kandi ikomeje kumufasha ku buryo nawe ibyo akina nyine akomeza kurwa muri ubwo butumwa. Imana ikamufasha bikaba byiza nawe agahagarara neza, cyangwa se ntabwo muzi mubona gutyo, ariko nizere ko nawe ari amahoro kandi buriya butumwa ari umuhamagaro w'Imana. Niko byibwira, niko byizera. Twabikinye rero twumvisha ukuntu hano yakinye yakira umukirisito we uza kumureba kugira ngo amusengere. Umukristo uza kureba umukozi w'Imana, uza kureba umushumba we cyangwa umupasitoro we cyangwa umuhanuzi we whatever, kugira ngo amusengere. Hama noneho undi nawe akabaga agiye kumukora deliverance. Mwumvishe ibyo yaragiye kumukora bya furabi mu biro bye. Deliverance yagiye kumukorera ngo ni ukumusambanya, muri bakini ngo ni ukumusambanya, ngo nibwo amukiza deliverance. Ngo deliverance kugira ngo ayimukorere ngo amukize ngo imyaku n'ibindi byose, ngo ni ukumusambanya. Imana dufashe cyane uburyo yaragiye kumukorera. Uriya Kristo we uramukobwa n'umukobwa w'umudamu, Imana ishimwe ko yahise abitahura agahunga. Yesu ashimwe. Indi nayo bakiniye
niyo umukozi w'Imana nawe n'umushumba arazwi yaramamaye kubera ibyo akora nyine hari ibintu byinshi bishobora gutuma umuntu hari uburyo bwinshi bwo gutuma umuntu yamamara bwaba bwiza cyangwa bwaba bubi yaramamaye hama noneho rero akagera aho yifatira igiturisho mu gihe cyo guturisha ati mushyira amafaranga hano iyo video yaramamaye nayo video yarazwi nayo aba ati abimyenda mujyane hariya ariko amafaranga nimuzane hano ati ubwami bw'Imana ntagaruka amagambo kandi bw'Imana ntagaruka amagambo hari byinshi Yesu adufashe cyane bigenda bigaragaza abantu b'Imana cyangwa se abitira abantu b'Imana ariko bakatera kwibazwaho bya bindi bya jambo turiho rivuga ngo nizere nde n'iryo jambo turi igice cya kabiri twahariye kuvuga ku byerekeye abakozi b'Imana cyangwa se abahanuzi b'ibinyoma. Yesu dufashe cyane noneho tujye ku byanditswe byera iri jambo turuganiraho nababwiye ko ari birababaje ni ijambo ry'ibihe ribabaje tujye kujya mu byanditswe byera mu kanya reka mbabwire murabona uburyo abisirayeli Imana yabakoreye ibitangaza bose bikomeye bari mu Egiputa ndavuga ku byerekeye ubuzima bwabo muri Egiputa ikabarokorayo ikabavana mu bucakara hama noneho muri buka ingoni Mose Imana yamubwiye kwitabaza gukoresha iriya nkoni usomye amateka yayo ntabwo ari inkoni Imana yagiye ngo ijye kubaza ijye kwishyiramo imiti cyangwa se ubasha bundi budasanga hanyuma ngo yizanire Mose imubwire ngo dore ni inkoni uzitwaza oya ahubwo Mose yari asanzwe ari umushumba uragira intama zo kwa sebukwe mu kuragira kwe rero yagiraga n'inkoni y'abashumba nyine yo kuragira isanzwe iyo nkoni yakoraga umuntu usanzwe hama noneho Mose akomeje kubaza Imana ati bazanyemezwa n'iki kari wowe untumye witeka mu bintu yamubwiye byo gukora birimo no gushyira ikiganza kwishyiraho ikiganza ku gituza akakivanaho kigahinduka agasaga cyabembye akongera agashyiraho ibyo bitangaza ntabwo mbitindamo ariko mu kindi yamubwiye ngo ufite iki mu ntoki ati mfite intoki n'ubanga Imana yakoresheje icyo yari afite ati mfite inkoni ati yishyira hasi nuko inkoni ihinduka izoka muri make Imana ya nkoni ihindura idasanzwe muri ka kanya ariko icyo nshatse kuvuga rero ni ya nkoni nyine ni Imana yakomeje kuyikoresha ni nayo mwibuka ko yatunze ku nyanja ya nkoni inyanja ikagira rwose igatana abayisirayeli bagatambuka ni nayo ya nkoni yakubise ku rutare abisirayeli bagize inyota Imana kubita inkoni ku rutare ayikubitaho koko ni nayo ya nkoni yakoze igita koko Imana yakoresheje amazi avamo baranywa haleluya Imana yayikoresheje ya nkoni ariko icyo nshaka kubabwira ni ukuntu Mose yaje gupfa arasaza nyine asanga ba sekuru noneho ya nkoni bene data b'Isirayeli barayibika baribeshya bibagirwa ko Imana ariyo yakoraga imirimo baribeshya barabicurika bagira ngo ni ya nkoni maze batangira kujya bayigira ikigirwamana bayikigwamana kugeza ubwo Imana yaje ku buhanuzi nyuma Imana iza kubiyama irahita ibakiza. Yesu adufashe cyane kandi Yesu atugire neza. Ndabizi ibyo turimo kuvuga ntabwo byoroshye ariko ni reality iriho ku isi n'ubuzima turiho bwagize
reka rero dusome rero hano uko Yesu yabivuze ibya bino bihe turimo bitera confusion, bitera amakenga, bitera urujijo byo kwibaza abantu b'Imana, abakozi b'Imana, abahanuzi, ndakurikira ndemera ndageze kuko abahanuzi baragwiriye kandi b'ibinyoma, abita abakozi b'Imana baragwiriye, ariko wajya kure ugasanga imbuto ze byose ni ibinyoma. Reka twumve icyo Yesu yabivuzeho. Nizere ko turi kumwe, mukomere. Yesu ashimwe cyane. Mwegere hino tuvugane rero, tubiganira, tubigendane. Yesu ashimwe cyane. Matayo ibice 7. Reka duhere ku murongo wa 15. Yesu yaravuze ngo mwirinde abahanuzi b'ibinyoma bazaho muri basa n'intama, ariko imbere ari amasega aryana. 16. Muzabamenyera ku mbuto zabo. Arabaza ngo mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? 22. Benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami, nitwanduraga mu izina ryawe, nitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, nitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe. 23. Nibwo nzaberura nti sinigeze kubamenya, nimwumve imbere mwakoze z'ibibi. Twongeye tujye no muri Matayo ibice 24 ku murongo wa 24 honyine. Haravuga ngo kuko abiyita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka. Yesu adufashe cyane. Iyo umwana w'umuntu ahuye n'ingorane n'ibihe bigoye, birumvikana ko ashakashakisha, twese niko tumeze, ushakashakishaho wabonera igisubizo, ugashakashakisha uburyo iki kibazo cyakemuka, ugakomanga hose aho bishoboka. Ko niko biri rwose, kandi niko bigomba kugenda. Niba ugeze mu kibazo ushakisha umuti, igisubizo. Hakaba none igihe ugera mu kibazo kikakurenga, kikarenga ubushobozi bwawe, ukajya no kwitabaza ahandi, mu nshuti, mu bavandimwe, ukabona kirabarenze, mu buyobozi, mu butegetsi, ukabona kirabarenze. Ahasigaye noneho ugasigara uvuga uti ni iki cyantabara. Niho ushakisha imbaraga zindi zirenze, niho ushakisha uti ni iki cyantabara, ni iki cyamfasha, ni iki cyankiza. Noneho mu bihe rero bigoye, mu bihe bitugoye, mu bihe bituruhije, mu bihe by'umwijima nk'ubu ngibi turimo, aho ubuzima bwafunganye, bwafunzwe, aho buri wese ari mu rugo iwe ari kurwana avuga ati ndaramuka ndabigenza gute, biki n'ibiki bitandukanye. Mu bihe bigoye noneho aho ngaho rero niyo abantu batangira gushakisha za mbaraga za y'Imana. Wenda bishoboke ko bari bamaze iminsi batakibyibuka, batabijyamo, ariko niyo byagoye bajya gushakisha. Abanyarwanda kera, ariko si n'Abanyarwanda gusa, usanga birukaniraga mu gushakisha ibisubizo bya supernatural, super power, izi mbaraga zidasanzwe, bakajya kubishakira mu bapfumu. Ariko si Abanyarwanda gusa, n'abazungu twaje gusanga bose bagira ibintu by'ubupfumu, ndetse n'ubu ngubu nyine ibi by'ubupfumu bibaho, imbaraga za Satani z'ubupfumu zibaho. Noneho rero hamwe n'umwaduko w'amadini, hamwe n'ijambo ry'Imana ryaje rikatwigisha, benshi imyumvire agiye ihinduka, nyine bakumva yuko
bya bindi byo gushakira mu bapfumu ari ubupagani. Okay, ubupagani. Yes. Ariko ikibazo noneho rero, Satani ni umugome cyane. Satani n'umwanzi ni umugome cyane. Nawe kubera ko atubonera yuko twageze mu bihe bigoye, kandi akabona ko dushaka igisubizo cyo gukemura ingorane turimo, zaba iz'ubukungu, zaba iz'imibereho, ibintu bitandukanye. Satani nawe niko agenda nawe akavuga ati bariya abantu ubwo bashakisha igisubizo bashobewe, Satani nawe akagenda noneho agashushanya bya bindi byari ubupfumu, akabifata ubwo bazi iby'ubupfumu, noneho akabifata akabizana akabishushanya mu nzu y'Imana, muri make no muri ya nzu y'Imana. Ugasanga Satani akazamo yiyoberanyije, yigisha marayika umucyo, yiyoberanyije. Niyo mpamvu hano Yesu yavuze muri Matayo 24:24 ati kuko abita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma bazaduka kandi bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye bitangaza. Birashoboka rwose, bakakora ibimenyetso bikomeye. Iyo usomye ijambo ry'Imana usanga yuko abakonikoni bo kwa Farawo nabo bakoraga ibitangaza. Yes, kubera yuko ubwo Mose yakanga Farawo ashyiriye inkoni hasi ngo ihinduke inzoka, amwe ikimenyetso mu kange, Farawo yarasitse cyane, nawe ahamagara abakonikoni, nabo bazana inkoni zabo ngo bazirambika hasi, nazo zihinduka inzoka. Barakora. Yego. Hamwe ariko igitangaza cy'Imana yacu, kuko ni imbaraga iruta izindi, ni imbaraga igizindi. Noneho ya nzoka ya Mose yavuye mu ngoni ya Mose, izirya zose irazifata, irazimira. Nuko Mose yongera atoragura ya ngoni, ya nzoka ihinduka ingoni. Cyarabaye, ariko nanone n'abakonikoni ba Farawo n'abari bakoze ibitangaza. Bivuge ngo rero kuko ijambo ry'Imana bivuga Matayo 24:24 kuko abita Kristo n'abahanuzi b'ibinyoma nabo bazaduka kandi nabo bazaza bakora ibimenyetso. Ntabwo byakanga rero, nabyo biratugora bikaducanga, kasigaye nizere nde ko abo muri mu kuvuga b'ibinyoma ko nabo bakora ibitangaza. Ijambo ry'Imana na Yesu yarabyemeye. Matayo 24:24 abahanuzi b'ibinyoma bazaza kandi bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza. Yesu tufashe cyane. Ariko no hejuru Matayo 7:13 yavuze guki? Yavuze ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Yesu ashimwe cyane. Muzabamenyera ku mbuto zabo. Imbuto z'umwuka wera ni izihe? Kwihangana, urukundo, kubabarira, izo mbuto n'izigisha, kwicisha bugufi. Za mbuto zose zigize kamere y'umwuka wera, kwicisha bugufi. Ariko ibyuzuye hano hanze nuko nta banyamwanya tutabona umwanya ngo dukine, tugende tubashyiramo amavideo n'ibindi byose byaba abantu bita abakozi b'Imana mugenda mwumva. Ubutumwa bwo kwiyemera, nkora ibitangaza, ngo ndakiza, nkora ibitangaza, ngo ndakiza. Umurimo Imana ikora igakora mu bantu cyangwa se mu bintu bitandukanye birahinduka, bikaba ngo abantu b'Imana bakabyitira ngo nkora ibitangaza. Yesu atufashe cyane. Niyo rero Yesu yavuze ngo muzamenyera ku mbuto zabo, kubera yuko imbuto zabo zaba ibinyoma, yaryo jambo turiho ngo twizera nde.
imbuto zabo ni ukwishyira hejuru, ni ukubitangaza, ni ukugira besikoti, ni ukuvuga ngo ntabwo mukoraho. Ni umuntu ukomeye, ni umwami, ni bishopu, ni musenyeri, ni umuntu ukomeye, ntabwo akinishwa, ntabwo akorwaho. Yesu umwami wacu ari kuri iyi si mu buzima bwe yicishaga bugufi, ndetse ajya no kubambwa ngo yajyanwe nk'intama. Yajyanwe nk'intama. Niba uwo ukorera, niba uwo dukurikiye mwami Yesu Kristo yarajyanwe nk'intama igiye kubagwa, ndetse agiye no kwicwa akagenda yicishije bugufi, niba uwo dukorera ameze gutyo, he was very humble. Niba yaricishaga bugufi, uyu munsi ukabona ibyuko kwishyira hejuru, n'igitangaza, ndakiza, ni njyewe, amafoto yuzuye, aho kugira ngo umanike izina rya Yesu rikora imirimo, uramanika igifoto cyawe, ndakora muze mundebe. Nahoze numva ikiganiro kare cya wa muhungu witwa Marafunzi ujya ukora ibiganiro byo kuri YouTube bya Radio Rwanda, ari ikiganiro igeze gushyiramo yasuye iby'amadini yabivuze, none avuga uburyo yasuye itorero ngaragenda aravugamo gasanga ngo akabivuga akabisuramo cyane, ngo guhera ku marembo ni igifoto nyine cya nyiri torero nyine bishop nyine, igifoto kinini, amazina ya Yesu ni mato ntagagara, ariko igifoto cya nyiri torero wagira ngo yagira no mu rusengero, avuga ngo nigeze no mu rusengero imbere usangamo ifoto bitandatu, yavuze ngo bitandatu ari ugaragara. Amagambo y'Imana yaravuze ngo amagambo y'Imana ngo mu nyuguti ntoya, ariko amafoto aragaragara. Muri make kwibonekeza, kwishyira hejuru, iyo ni za mbuto Yesu yavuze tuzabamenyeraho. Yesu dufashe cyane, kandi Yesu atugire neza. Mwami Imana atugire neza. Abantu si ibinyoma. Yesu dufashe cyane. Ibintu birababaza, kandi aho binababariza nuko usanga hari n'ukuntu Satani yaziritse ibitekerezo, akereka abantu ati no, ati ndi gute, ati ibi muri musuzugura birimo benshi, nitwe benshi, ni gute umuntu yaba afite abigishwa cyangwa abamukurikira bageze ku bihumbi magana cyangwa se miliyoni. Ntabwo bishoboka, abantu bose ntabwo baba baribeshye. Ari mirongo utasomyana muri Matayo 7, aho Yesu Kristo avuga ngo munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo rigari nirijya kurimba kandi ryuzuyemo abantu benshi. Ijambo ry'Imana ni ukuryitondera. I know, amagambo nk'aya ngaya aragoye. Biragoye amagambo nk'aya ngaya no kugira ngo ugire za likes ku biganiro nk'ibi, ntabwo biba byoroshye. Nyine ibiganiro bihitinga nyine ni ibyo ngibyo, ariko still tugomba kuvuga ijambo ry'Imana bene data, kuko ijambo ry'Imana niryo ritukiza, niryo ryatubeshejeho. Haleluya. Niryo tugomba kuvuga rero. It's okay, whatever, nubwo wenda, ariko it's okay, turivuge. Haleluya. Chavati, tindi gute urusengero rwe rwuzura amamiliyoni abantu bagakurikirana badakurikira online, whatever. Uzamenyera ku mbuto zawe. Kandi Kristo niba ari wowe wamamazwa, Kristo wacu, mwami wacu, niba ari wowe wamamazwa, Imana ishimwe. Aho Kristo yamamazwa ni aho ngaho, aho Kristo avugwa ni aho ngaho, atari umuntu wivuga. Oya, aho Kristo avugwa, akavugwa Kristo, akavuga uburyo akiza, ahindura. Haleluya. Kristo burya ahindura imitima, ubugingo bukaba bushyashya.
haleluya, abantu bagahindukira, umuntu agahindukira ingeso akava mu ngeso mbi. Aho niba ari aho ngaho uri bukuri, naho haleluya, aho Kristo avugwa naho ngaho, aho ijambo ry'Imana rivuga gukiza, rivuga guhembura, rivuga guhindukira umuntu akava mu ngeso mbi, aho rivuga guhindukira umuntu akava mu ngeso mbi. Haleluya. Kubera iki? Kuko ibyanditswe byera bigira umumaro, haleluya, wo guhindura, ukaduhindura abana b'Imana. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Aho naho ngaho, naho ibindi by'amagambo byo kwishyira hejuru ngo muze mundakiza ni amagambo, ariko aho haleluya, aho Yesu avugwa, aho Yesu Kristo ijambo ry'Imana rivugwa rigakiza, abantu bakava mu ngeso mbi, abantu bakava mu busambanyi, abantu bakava mu businzi, abantu bagahamya gutyo excuse me, abantu bagahamya ko bavuye mu businzi, abantu bagahamya ko bavuye mu busambanyi, abantu bagahamya kuba ingo zabaye amahoro zige zimeze neza zigiye gusenyuka, ariko zige aho ntabwo ari handi havuga ngo ni gukiza kanseri, ngo ni gukiza ngo sida, ngo ni gukiza ngo coronavirus. Numvise nabyo atangiye kuvuga ngo bishop batangiye kuvuga ngo bamwe bavuga ngo rakiza. Ibyo ni imigeri, ariko ikibanze nyamukuru bene data, haleluya, ni ugukira umuntu akava mu ngeso mbi. Twabyemera twabyanga n'iryo jambo. Yesu dufashe cyane. Yesu dufashe kandi tugire neza. Ibintu by'ubuhanuzi bw'ibinyoma, reka mbayeho katumanyaje gatoya, personi kanjye bwite. Ubwa mbere nahuye nabyo hari mu 1997. Icyo gihe nigaga muri Université y'u Rwanda i Butare. Noneho rwose dusenga tumeze neza, dusenga kabisa, dusenga rwose kabisa. Haba noneho dufite groupe tubana n'Imana, Yesu ashimwe cyane, twari rwose kabisa. Ariko Satani aratuvangira, Satani aratureba, aratuvangira. Ababyibuka batuzi icyo gihe twiga i Butare 1997, dusengera no kuri ADEPR Cyarwa, araza aratuvangira. Yewe gamana we. Nuko noneho umuhanuzi twagiraga umuhanuzi aravangirwa. Maze kuvangirwa afatikanye n'abandi babiri, abo kandi ndabavuga, gusa ntabwo mvuga amazina yombi, ariko ndavuga niba rimwe rimwe. Umuhanuzi yitwa Claudette, ndumva n'uwakiriho. Aravangirwa, avanja n'abandi bantu babiri, Charles na Moise. Barangije kuvangirwa, baraza nuko atubanga Imana ngo baricye babwiye. Twara bahungu, twara abasore nyine bakibato, kandi rwose pe twishakira kumenya icyo Imana ivuga n'iki. Yes, ubu ngubu nibi bihe biba bikomeye, abantu bakene bafite inyota yo gushakashakisha, gute nakira n'Imana ivugaho, n'Imana imvugaho, Imana ifite, ni byiza cyane. Nuko noneho nihuse baratubwira ngo Imana yavuze ngo twige tugume muri campus, kandi abandi bari batashye igihe cyo gutashya kigeze kijye mu rugo, ngo Imana yavuze ngo twe tuhagume
turumvira turahaguma ariko byatubanye bibi kubera ko nyine ubwo university yarafunze campus irafunga ibyo restaurant n'ibi byose tujya kwishakira utsa tuteka turya dutekera muri campus n'amateka mabi cyane ko nyuma security yaje kubimenya iza kutuvanamo nabi tuvangamo twirukanga dutokesha abadayimoni nyine baduteye Yesu dufashe cyane turagenda turukanga tujya ahantu mu cyumba cy'amasengesho icyarwa hejuru hanyuma noneho turasenga nyine dutokesha abadayimoni nuko noneho wa muhanuzi arakomeza aravangirwa none aratubwira ngo Imana iravuze ngo ngira twohereje iwacu ngo tutaye ngo tujye iwacu ngo ariko ngo twirinde ngo tuziyanduze ngo tuzagume twenyine ngo tuziyanduze ngo kugeza igihe Imana izatubwirira icyo tuzakora ngo tujye tubi iwacu tugume mu nzu iwacu buri wese ahari ngo hanyuma ngo twirinde ngo nta kujya guterana amaterano yacu ngo batatwanduza muri make n'amatoro yacu atatwanduza ngo twirinde nuko ariko umwuka w'Imana aragendera asobanura ko ibyo bintu straight ako kanya asobanura ko ibyo bintu ari ubuyobe katari byo ariko kwako bari bakuru ndi mu batoya ndatuza hanyuma ngambira mu mutima wanjye yuko nitugera mu rugo ngiye nzashakisha uburyo ngenda nasura buri wese muri abo ngabo ngenda basura abo twatumwe twese aturi groupe nini nuko hasigaye turataha tugeze mu rugo mfata uwo mugambi ndagera zubura ko ndabanza no kujya mu bwitoro ryacu rya DPR ubuyobozi bukuru representation cyabaye nuko ndagize ndazubuka ngenda mbiriza Bana yadufashije bamwe bake baragaruka n'amashuri atangiye dusubirayo ayama abandi barasigara baravuga ngo ndoya unaga Imana yatwiye gusubira ku ishuri muri bake bavuye mu ishuri basigara n'abantu benshi nanone twasubiyeyo turi batatu turasenga Imana igenda twongera abandi ariko basigara benshi basigarayo bagenda bikoreye ibyabo bagezeho baza kuba hamwe barashakana bajya kuba hamwe Imana iko yababwiye ngo nabera ngo bagomba kuba hamwe ntabwo mbitindamo akanyene gatoya nuko noneho rero barangije baza kugira igihe Imana irabwiye ngo nibashakane hasige batangiye bararongorana barashakana hagati yabo nyine baratora turajya umugabo n'umugore hagati yabo ubwo bagiramo n'umupastor hagati yabo bajyamo n'umupastor n'umushumba byose babakoze idini ryabo Yesu dufashe cyane hanyuma noneho rero niyo ndikwabwira nizere nde ijambo ngo turi kumwe kuvuga abahanuzi b'ibinyoma ku bahanuzi b'ibinyoma baratuvangiye cyane ntabwo uzabyibagirwa kubera yuko igituma byanakomeye nuko twe abasubiye ku ishuri bandi bahise bavuga ko turi abapagani kandi turi abantu Imana iciye umurongo yuko muri bo nta wemeye kongera kudusuhuza ngo aduhe ikiganza kandi nta wemeye gusangira natwe nta wemeye kongera kuvuga natwe ntaduca nyine ngo twese nuko Yesu dufashe cyane dukomeza kubasengera ngo nabo bari kudusengera ngo tuzagaruke ibyigira gutya nibaho gutyo barakura bagira buke bakora n'amaporoje ngo yafata ngo ruferina urumva abantu bakora n'amaferina bagira gutera urumva bimariye hagati yabo batangiye no kubyara gute makuru twamenya gute twajya cyo twajya ko tubona Imana itabaye umwe avuyemo ubu hari hamya bagenda batanga bavuyemo bacu bakatugarukira nabaho urugero witwa Victor Gasana muzarebe kuri YouTube ari ikiganiro yakoze avuga ubuhamya uburyo nawe yaje gusobanukirwa ko twakomeje kujya tubasengera aza gusobanukirwa asige noneho afata umwanzuro kubivamo afashe umwanzuro kubivamo bagenzi be nyine nitoro nawo ngo bahita ngo genda ariko agiye gufata abwira ngo twara umugore we n'umwana baramumwima ngo no wabaye umupagani ntabwo tugomba kugira nuko bamutandukanye n'umugore we n'umwana bagira gukora barasufura ariko nyuma Imana iza kumufasha nawe umugore nawe
aza gukira nawe afayo. Urumva ubu harimo abagiye bavayo bagiye baza Imana ishimwe cyane, ariko n'abandi bahagumye cyo nubanga abo ngabo nabo aho bari kugenda bigisha ubutumwa bw'ubwo urumva. Yesu dufashe cyane kandi tugiye neza. Haleluya. Noneho yanagara cyane nanone muyo mbonye nk'ibintu zaga nk'umuntu ari kuvuga ari guhitinga cyane, ari mu bishop umwe, ntabwo muvuga izina reka mutsinde mureke. Hari bishop umwe yakirijwe mu Kiyovu, aho nasengeraga nk'ivi Butare muri ADEPR mu Kiyovu. Hasigaye noneho arakizwa, hasigaye n'indi umuyobozi w'urubyiruko tuba mu bantu bamufashije cyane, akiri umuntu mukiza mu gakiza turamufasha nuko. Ariko nyuma ukagenda ubona utuntu tudasobanutse, haseye umuntu bite ko gukizwa ari uguhindukira. Ariko twatubigana na bene data tumufasha, tukageza kumufasha, tukajya kumwira ngiye uganira no kumurazi iwabo kugira ngo turaye tuganira mufasha. Ariko ukageza nuko ukagira ngo umuntu yahembutse yasenze, nuko nyuma rwose pe aza kwerura nibwo atangiye kugenda akora ibintu bye. Siza aba yagiye nyiragenda ajya niyo no mu bindi bihugu agenda atora nyine kuko afite icyagambiri yashaka gira gute nuko. Kandi kuko yakigezeho warahitinga arakomeye cyane, ariko ni bene bya bindi nyine byo guhora buri gihe cyose usanga buri gihe ibintu byose biteye amakenga. Aho ngo ndakiza coronavirus, ngaho ngo ngamaturo nimuzana amaturo ngo mugire gutego ngo mugambwe samagambo sebiki nimuzana amaturo mushyano kwa pastor, ngaho kusanga ngo ko umuntu arahabwa umugisha bitewe n'amaturo yatanze. Imagine ntabwo Yesu yigeze abikora gutyo, never. Ntabwo Yesu rwose yigeze uribuka Yesu ari mu rusengero noneho umukecuru agatura ngo nkenga ibiceri 2 bikuruto 2. Yesu abandi batura ibintu bikomeye cyane b'icyose. Yesu agasobanura uburyo kubera umutima aturanye uwo mukecuru azona ko ituro ryakiriwe cyane kandi yinejeje Imana. Ntabwo rero ibintu byo gucurika ari ubutumwa byanone, gucurika rwose, gucurika ngo nuko kugira ngo hitingiye kwacurika ngo nibitangaza mufite ibitangaza birabaje. Ariko still bene data ni he wabasha kumenyera ngo ndizera nde muri aba bose mu kugenda naha muri Amerika turafite da ya abigisha bitangaza gusa, bafite evangel ya prosperity gusa nta bindi wamubaza, nta by'agakiza, nta byo kuvuga guhindukira abantu ngo bave mu ngeso mbi bakizwe. Reka no kubweza abantu bitangaza. Wino Yesu araguha ibi, wino Yesu araguha niba hari inzu ushaka, Yesu araguha n'icyo ushaka. Yes, bamwe bacu ntabwo azakugurisha imigisha oya ntabwo mwacu azakugurisha. Hari uwo nakunze mu minsi yashize wagarutse twagatumye nawe yari ameze gutya, ariko yaratuye ejo bundi numva Imana turashimye Imana cyane ko Uwiteka arakora kandi arakomeye cyane. Nawe yaramaze imyaka myinshi ariko yarisubiramo, nta wundi ndi kuvuga ndivuga Ben Hill. Minsi yashize gusa yaratuye, uzamura amavideo ye yo muri yaratuye avuga uburyo yari muri evangeli yarayobye kandi afite miliyoni rwose amukurikiye abantu mukurikira. Buriya rero rwose mwuka w'Imana arakora, avuga uburyo mwuka w'Imana musanze. Twifuza ko nta bene data abangaba ari n'abangaba b'Abanyarwanda b'ababishop n'abahanuzi b'ibinyoma bari kugenda, twifuza ko umwuka w'Imana bafasha akabasanga n'ukuri bakagaruka ku ijambo ry'ukuri, ijambo rikiza, ijambo rihembura, ijambo rihindura.
atari ibitangaza yose. Yesu dufashe cyane. Ijambo ry'Imana turiho turi gusoza kugera gitoya biravuga ngo nizere nde, igice cya 2. Ijambo ku bahanuzi b'ibinyoma n'abigisha b'ibinyoma. Yesu dufashe cyane. Ijambo ry'Imana, ibyanditswe byera, haleluya, haleluya, umumaro wabyo ni uguhindura umuntu akaba icyaremwe gishya. Ibya kera bikaba bishize, ingeso za kera zikaba zishize, za kamere n'ibindi z'ubusambanyi, ubujura, kubeshya, ibinyoma, bikaba bishize, akaba icyaremwe gishya, akava hanze. Nibuka ijambo twahereyeho muri ibiganiro rivuga ngo byahishuwe ibice 22 rivuga ngo hanze hazaba imbwa, abarozi, abasambanyi, ababeshya n'abakunda kubeshya bakabikora. Ruvuga ngo akava hanze k'umwana w'ikirara ko ahuye n'ibyanditswe byera, akava mu bubwa, akava mu busambanyi, akava mu bintu byaba mu buryo bw'ibirozi bitwuga cyangwa se by'amagambo, ko byose biraroga, n'ibitekerezo biraroga. Hari abantu bagira ibitekerezo bigenda barogesha abantu ibitekerezo. Reka turoge, anyine ugasanga afite ibitekerezo, afite ariko ari kugenda birogesha ibitekerezo byinshi, ibitekerezo by'urwango, byo kwangana. Ugasanga harimo abantu bari kugenda birabasha genda abiba ibitekerezo by'urwango. Hakaba n'abagenda baya mu rubyiruko, baya mu bitekerezo by'urwango, mu bana batoya bagakwana urwango. Yesu adufashe cyane. Icyo byose ni uburozi, ariko ibyanditswe byera bivana umuntu aho ngaho agahindukira. Byanditswe byera, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe cyane kandi Yesu abaha umugisha. Iri jambo uko naritangiye ndivuga ni ijambo ritoroshye, kubera yuko ibyo tuvuga ni ibingibi Yesu yahanuye, yarabihanuye ubwe muri Matayo 24 ngo bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore n'ababishoboka. Muri make baramamaye, barakomeye. Ibyo tuvuga rero turi kuvuga abantu bakomeye, bahamamaye ku isi, bakomeye, ariko bayobya intore z'Imana. Ibitangaza nabo ubwabo bigize ibitangaza. Ntabwo ari byoroshye kuvuga ibintu nk'ibi, ariko nakundi turabivuga kugira ngo twerekane ninde wakwizera. Izere byanditswe byera. Niba ahure ari ijambo, hari ijambo ry'ubugingo, hari ijambo ubona rikiza. Niba ahure, reka tubivuge ngo niba aho uteranya, niba ukurikiye wigisha ngo numwigishe rwose, niba ari ijambo avuga ijambo rihindura, rigahindura, ijambo akoresha ibyanditswe byera, ibingibi bigira umumaro wo guhindura umuntu akaba icyaremwe gishya. Niba ari iryo jambo akoresha ahindura, guma aho nibyo. Uko niko uzamenya rwose yuko ugomba kwizera. Ni ahantu hari ijambo rihindura rigakiza, ntabwo ari ahantu hari ibitangaza byo gukangisha. Ni ahantu aho hari ijambo rihindura. Igitangaza ni uguhinduka umutima, abantu bakaba bashyashya. Yesu ashimwe cyane kandi Yesu abaha umugisha. Haleluya. Ubu turi kumwe kandi haleluya, turi kumwe haleluya, turi kumwe. Imana iturinde, iturinde muri ibyanditswe byera. Twigumire mu byanditswe byera, twigumire muri ijambo. Nubwo tutajya kuvuga ngo turi gukiza za kanseri, nazo zirakira. Yesu arakiza, Yesu arakora. Ariko icyagambiye gukora cyane cyane ni ukugira ngo imitima ikurikire, imitima ihindukire. Nahaza agakiza, naho akora imirimo, ni ukugira ngo imitima imukurikire, ihindukire, ive mu mwijima, ive mu ngeso mbi, imukurikire. Haleluya. Ntabwo Yesu akangisha cyangwa akururisha ibitangaza. Haleluya.
n'imirimo akora yega arayikora, ariko cyane cyane igitangaza ni ukuntu umunyabyaha ahindutse, hanyuma mu ijuru akavuza impundu. Ngayo nguko kurikira ijambo ry'Imana, kurikira ibyanditswe bihindura. Yesu abafashe kandi Yesu atugereze twese. Imana ibahe umugisha. Amen.